Nkurikira, nkurikira, nkurikira. Eh, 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 gusa, eh, ibyinaga nk'abagore, ibyinaga nk'abagore. Gusa nzariri, ariko zabuze icyo. Ndaririmba rozwari. Nzaririmba rozwari. Izo arizo zose, izaba Bruce Melody, izaba Kinyusi Melody, zose. Eh, nizaba Knowless. Nizaba Knowless. Waruri he, waruri he, Waruri hehe? Urankundaga bikandenga. Waruri hehe? Iyo menya ko nayobye nari kuzagaruka. Ntabwo Knowless aririmba gutyo. Urankunda bikandenga, bikantera kwibaza ku tuntu twinshi. Uranyuzuza bikandenga, bikantera kwibaza utubazo twinshi. Uri he? Okay, uri kunkubitaga cyane, nkumbuye umwana twareranywe. Izo ngizo rero, izo ntazumva cyane. Eh, twagiye. Nkumbuye umwana twareranywe, nkumbuye umwana twareranywe, buri joro ndamurotaga icyabo tubane. Nkumbuye umwana twareranywe, nkumbuye umwana twareranywe, buri joro ndamurotaga icyazama tubane. No kugamba ngo nakubanza nareta abo bayoboke. Abo bayoboke. Ati ko ndabahise hanuya. Eh. Oge supanete andika. Ahubwo uvuze ako kantu ndibuka. Eh. Ririmba iyo mu kiganda. Iyo mu kiganza. Abamukama mwebare, twari tubakunda, tuzabajyana mu iguru. Meza mwashyiramo igitero cya kabiri. Iyo mu ruganda. Eh, jya mu ruganda. Eh. Oh, komereza wari ugejeje. Abe bizwigira mbena tuzatwara mu iguru, ko turiyikayo twena tuzanywa amadara. Yeah. Hareruya, hareruya, abamukama ntitubakunda, nibyo byose. Nibyo ngibyo, komeza mwashyiramo na burungi, shyiramo na za burungi ukuntu. Uburungi, uburungi mwiguru, uburungi mwiguru, tuzajya za kabeji, imigati na karoti. Haleluya, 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 haleluya. Yego bwa. Ariko rero nawe ntabwo biri kujyana. Fatira. Ntabwo biri kujyana. Wowe uri kubyica, ubu se tuzahembwa gute? Twagiye, murashaka kuba abahanzi. Aha. Iyi studio bayita Show. Yige. Biti Kuru Babi Kuru Kinyoteri, muri kubyumvaga cyane? Turi kubyumva cyane. Ah, twagiye rero. Ukakata umuturu gukubita ahantu tukamanukamo. Ivuge sa, ivuge, tugende. Ivuge. Yego sa, gucoka, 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 gucoka. Macho ariwe. Eh? Macho ariwe. Eh, uri kuzana kwa Macho macari. ariwe. Turi kuzana mu rukundo. Eh. Oya, macari ntabwo biri kujyana. Turabakundana. Eh, yego sa. Ayaya, Kinyoteri, njya mbabwira ngo ngiye kuzaba umuhanzi muri iyi minsi, bakavuga ngo bari kuwuseka ko ntabwo bazi aho impano ziri. Buretse nze nkwereke, manze mpindure umujya. Aha ni muri mi dora bazi, nshyire muri mi dora tenor. Amazi burya uzi ko Imana ari nayo. Aha ko buriya iwacuranga indirimbo z'abarokore ntizajyamo mu ningirira. Manze numve z'abarokore. Bibiliya yanjye se yagiye aho? Kamanze nzane Bibiliya yanjye sha, ntabwo byakunda. Ayayayayaya, eh, kamanze ndebe mu gitabo cy'indirimbo, manze naririmba izitari zo nga. Ayaya, kamanze ndirimbe izo mu Baroma ku murongo wa 16. Aba Yesu bishimira izi ngizi, iyi irajyamo, irajyamo ye. Aba Yesu. Gakeya. Aba Yesu aha ni muri ni ahangaha sha. A A A aba ntaye nka data n'abahanzi bwanjye. A ni ahangaha sha. Aba Yesu bishimira izina rye ryiza, iyo barariyobora binahangaha, tukabishimira. Ahangaha byakuyemo gakeya gake. Aba Yesu bishimira izina ryegera kuyobora inahangaha, tukabishimira. Ibi byo biri guhura tu, ariko rero biri gupfa. Kamanzi, njya gushaka akagage manze shyiremo, nibwo ijwi riragororoka neza. Reka nakuririmba ufite icyaka, reka da. Jya ahangaha nawe umenye indirimbo ngiye gucuranga bigendane. Ubu ndi kuririmba, wowe uri aho ngaho uri gucuranga ibitari byo, ntabwo uri kumva indirimbo uri gucuranga iyo ari yo. Nawe ujyane kukugurisha wame make nikorera iyindi, umenye ubwenge nawe. N'ubundi nari ngugaye sha, nari mbaye wenda agaswa, ariko ubwo ndangije ubu reka ajye kureba Kinyoteri. Yari yambwiye ngo ngagiye gutangira ibintu by'ubuhanzi, maze tukate tunyereze ngo twongere ngo ndikumvaga ari gutangaga n'ibihembo, ariko rero nari napfuye. Gusa iki ngiki cyo umuntu aragiye atanga amafaranga ngo bahubake nikirangiza ngo ukigire, cyangwa wasangaga n'abantu bandebaga. Ubu tugiye muri shapiyo ya music ni guma guma. Kandi ubwo twagiye. Yababa we, aho ngaho da, ngiki se ko gitangiye kuvuga nabi? Ubu indirimbo z'iyi minsi zirabazora. Ah. Iki kigage se bakenze mu bigorigori bahu ko numvise mizemo n'ibigori? Ibi ngibi ndumva umuhogo utangiye kugororoka. Kamanze manze nshaka injyana za kabiri, manze numva ko biri gukunda noneho neza nkomerezeho. Ayayayayaya, nabundi katoto aragira hano maze gucuranga nk'indirimbo nk'ebyiri. Ariko se mwaba ubu buhanzi bwanjye buzakora abahu kumba nta imicurangisho itangiye kubura? Muri Ezekeri 2:2. Ariko rero aka gasheke batwibye pe. Kinyoteri! Oryaho mwa. Ojya. Nuko. Oriyo. Komera cyane. Komera cyane, uyu munsi ndi kubona turi kujana. Turi kujyana cyane. Sinakubwiye kera ko bitangira ibintu by'ubuhanzi ugaseka? Muri iyi minsi dore mujya ku cyumweru nacurangiye abarokore. Abarokore? Eh. Za Mukamusoni se ntabwo ukizicuranga? Mukamusoni? Izo nazo nazizi sha. Izo nazo urazimenya? Izo nazo cyane. Nazizi. Buriya kugira ngo ubanze uhindure gamme neza, umenye aho amazi nywere ukuntu uhindura gamme. Areka nabivuze ngo turi kujana. Turi kujanaga mwa, turi kujanaga. Baturangiye. Ajya, ubwo shyiramo baze twumve, shyiramo baze Mukamusoni. Bazi. Bazi. Mukamusoni. Mukamusoni twakundaga. Ariko buretse ndaje mubwire. Ubwo rero kubera ko wari watubwiye ngo turi muri guma guma supari. Supari. Si supari ra? Oya da, nibavuga guma guma supari sitari. Ni guma guma supari. Ntabwo ari guma guma supari. Arega riri gushya. Noneho ubwo ntabwo nabanza nkajya kureba aba bayoboke se? Abayoboke. Tukagenda tugaragaza impano, ukaduhembaga neza. Ubwo ugiye kujya kubazana, ugiye kuzana abayoboke benshi. Kandi kubazanaga cyane. Abo ni abakiriya. Kuko mu byo ku cyumweru ufite igitaramo cyo. Kwinjira ni 7. Eh. Ubwo rero reka mbanze ngushyiremo indirimbo ebyiri za mbere zibanza, Eh. noneho ujye kuzana abayoboke. Eh. Nkumbuye umwana twareranywe. Izo ngizo rero. Eh. Izo ntazumva cyane. Eh, twagiye. Nkumbuye umwana twareranywe. Nkumbuye umwana twareranywe. Buri joro ndamurotaga. Icyamo tubane. Nkumbuye umwana twareranywe. Nkumbuye umwana twareranywe. Buri joro ndamurotaga. Icyazama ngo tubane. Ijisho riri gupfaga. Kubera Uri kumva rero ukuntu igitaramo nzacuranga kizaba kiyoboye. Noneho no n'abarokore bazaba baje, n'abaporoso baje, n'abisilamu baje. Hari n'izindi zo mu barokore nziza zo bita zake mu barokore yindi ngareru ayada ntabwo ari byo noneho. Aba Yesu bishimiraga. Bishimiraga. Bishimiraga izina ryegera. Uri kwikijwe, uri kwikijwe. Hindura ushyire muri ténor ya soprano na basse na alto. Vangira aho ngaho muri alto. Aba Yesu bishimiraga. Uwo azavamo umuhanzi koko. Ni umutwigira. Sha. Ni ukubera umutwigira. Uzi ko wagira Reka nze nkwereka. Ndabishoboraga cyane noneho. Mwaho rimwe unywaho gakeya, uva ushyira muri ténor na soprano na basse. Twagiye. Aba Yesu bishimira. Ajya cyajyaga karoti gusa, wowe ntabwo washaka kugorora ijwi. Aba Yesu bishimira. Very good. Ah, shyira aho ngaho. Very good. Aba Yesu bishimira. Aba Yesu bishimira izina ryegera. Amayi nka data umucuranzi hano naroga rwabugira nta miririmbire yawe mwa reka. No kugamba ngo nakubanza nareta abo bayoboke. Abo bayoboke. Ati ko ndabayise hanuya oge supanete andika. Ahubwo uvuze ako kantu ndibuka. Ririmba iyo mu kiganda. Iyo mu kiganza. Abamukama mwebare twari tubakunda tuzabajyana mu iguru. Meza mwa shyiramo igitero cya kabiri. Iyo mu ruganda. Eh, jya mu ruganda. Shyiramo, oh, komereza wari ugejeje. Ababijwigira mwena tuzatwara biguru ko turiyikayo twena tuzanywa amadara. Hareruya, hareruya, abamukama nitubakunda nibyo byose. Nibyo ngibyo, komeza mwa shyiramo na burungi, shyiramo na za burungi ukuntu. Uburungi, uburungi mwiguru, uburungi mwiguru, tuzajya za kabeji, imigati na karoti. Shaka uri kuririmba indirimbo z'Imana zitarimo Mungu mwa Mungu ntabwo uzi ko ahita shyiramo na Mungu. Mungu, Mungu yakwenda muzuri sana na kwenda kusubya amaguru. Amaguru. Amaguru, maguru, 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 Maguru. Maguru nikagendana n'amano, amano nikagendaga n'emikono, twena tubakundaga cyane. Ah, nuko ushyizemo n'ikinyarwanda rero. Amano ni ikinyarwanda. Amano ni ikinyarwanda. Buriya Nitugendane byara ebyaro mu ruganda. Kuri kwica baze mwa. Byara byara byaro mu ruganda. Komereza aho ngaho byagiyemo. Byaro mu ruganda, katoto katoto, ndabagambira otwatandika champion yo kuririmba twena n'abayoboke. Oya mwa, nawe impano nayo ufite. Nawe impano nayo ufite. Ntabwo biri kujana. Wowe impano yawe yo gucukura umucanga noneho cyangwa se gusudira amabuni, iyo yari impano yawe. Buriya wowe warayobye. Ntabwo biri kujana. Reka da. Wowe baze ntabwo byajyamo. Ndaba turafika cyangwa engineer. Oya da, shyiramo izaro z'amuhanda. Zaro z'amahanda. Ni bebe. Ni bebe, nibemereze, ni bebe, ni bebe, ni bebe, nibemereze, ni bebe. Nibembereze, twagiye kuma amashyi. Nubwo ngiye gutera ni bebe, ni bebe, ni bebe, ni bebe, ni bebe, kudacuranga. Shyira hano. Ni bebe, ni bebe, ni bebe, ni bebe, ni bebe, ni bebe. Nari nibeshye, komeza ucurange nanone. Gitari ziri gupfaka cyane. Ni bebe. Hari izindi zaro z'umuhando nzi nanone babyita Kutaririmba, kutari ngo bikunde. Ntabwo biri kujana kubera ko Reka numve izindi n'izandike zo ndaza. Reka nkwereke rero planning igiyeho. Jya kuzana abayoboke. Baracyakurata, ngiye kuzana abayoboke. Genda. Ndajya mbazana umwe somaho. Umwe somaho. Natwe sawa. Ubwo turatangira, urajya uzana abayoboke unywaho. Sawa. Ah. Urasanga nazishoboye mwa. Eh. Ugende ujya kuri macari, ugende kuri macate, bose ubabwire baze. Babwire ko ubuhanzi Macari na macate. Bose ubabwire baze, ubuhanzi bwatangiye, kuko ku cyumweru dufite igitaramo nyine, mwazitabira. Sawa rero. Tuzaturepeta kuwa gatandatu, ariko ubabwire batebuke. Ayayayaya. Ayaya. Buno nongeye gucurangira muri alto sha. Ngiye guhita njya mu z'abarokore, kuko buriya njye nzanita oya nako iz'abakatolika. Ngiye gucuranga iz'abakatolika zo gutura. Nimugire urukundo, nimugire urukundo, nimugire urukundo. Aho ngaho bazaba yayobye. Ama nimwegera ameza, ameza, manze numve. Nimwegera ameza, ameza, duhabwe iyi migati, iyi migati twaje kuyijya none, mwese nimuze mukore mumwe. Mwegera ameza, ameza, duhabwe iyi migati, iyi migati, duhabwe iki kigage none, muze mwe mukoremo. Sha, ndi umuhanzi ndakubwiye. Ah. Iyi ngiyi irarangiye, reka ndebe indi nashyiramo yo gutura. Ngaya maturo tugutuye, Nyagasani mubyeyi mwiza. Tin, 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 tin. Ngaya maturo tugutuye, yewe mugenga wa byose, yeyeye, twakire. Ako woti gato turi kuzara. Twakire, genda n'umugisha, tuyakire mubyeyi, akira y'amaturo. Akira, icara ragura, icara, icara ragura bakwereka. Ndi kubazanaga cyane nawe vayo vayo. Abo bose wabazanaga cyane? Nabazanye cyane. Nimwicare rero. Nimwicare mu nyungu. Nimwicare. Kandi turi gusomaga. Turi kusomaga, utayimara mwana, utayimara. Turi gusomaga. Ka utayimara mwa. Kaduhazwe mbere, kaduhazwe mbere. Ah, mwegerane. Mwegera ameza. Abakiriya batabura aho bicara. Ayayayayaya. Ni gutya. Katubanze turyururutse mwa. Turyururutse. Munywe vuba, mwaho nawe uzamereze sha, mwaho nawe amereze cyane. Ariko rero nusomaga cyane wowe uri bugire. Oya. Imirongo uraba wayibagiwe. Oya da, ndi gucuranga inganda. Zakayo 2500 2024, urayicuranga nawe urakabona mahano Akira. Ha babwira. Gusa mukosa. Bacurangira. Noneho ngewe rero mutambana nka gutya. I Muriya ndi gutegura igitaramo ku cyumweru, ngiye koza amacanga mu tuntu tw'utuziki, buri wese agenda asaba indirimbo nyimukorezamo. Tariki 78 z'ukwa 40 Nizo ngizo. 2080. Saba indirimbo maza nkunyuruzemo wumve. Indirimbo. Ariko utamara inzoga mwa zana. Indirimbo iri kubura gatanu, indirimbo iri guhita ibura gatanu. Gashyira aha ngaha, hera ku ndirimbo yawe nkukorezemo. Ngo DJ. Saba indirimbo nkukorezemo. Indirimbo se? Indirimbo ni ni nuza mubwire nanjye. Yari wanabwiye. Ni wowe kabisa. Vuga indirimbo nkukorezemo gwe. Indirimbo. Mucurangire iyo ndirimbo. Iz'abahanzi Izo arizo zose, izo arizo zose, izaba Bruce Melody, izaba Kinyusi Melody, zose ushyira. N'iz'abanore. N'izaba Knowless. Waruri he, waruri he, waruri he, urankundaga bikantega, Waruri he, inombe ryako nayobye nari kuzagaruka. Ay, ay, ay. Ntabwo Knowless aririmba gutyo. Urankunda bikandenga, bikantera kwibaza ku tuntu twinshi, uranyuzuza bikandenga, bikantera kwibaza utubazo twinshi, wari uri he? Ove uri kunkubita. Yarakubitaga cyane. Yawe uri kumva ko yawe Byakunze ahubwo, byakunze kabisa. Tujye kuri uyu nguyu. Aha, njyewe. Shyashya, shyashya, uzane shyashya y'ako kanya. Ibintu by'ibinyafu se cyangwa bya Ngo ndagukubita ikinyafu, ndagukubita ikinyafu, ndagukubita ikinyafu, uburyo ugishakamo nibwo gitangamo. Ego sha, uburyo ugishakamo nibwo gitangamo. Nibyo ngibyo. Za gukubitaga ikinyafu. Ndagukubita ikinyafu, ndagukubita ikinyafu, ndagukubita ikinyafu. Uburyo ugishakamo nibwo gishakamo. Mbega kumira. Akabiti. Akabici n'akabandi. Nawe uri Gashaka bande. kurya gafase. Kandi ndi Kandi ni umukambwe. Twagendije. Mbega kumira. Ikinyafu. Mbega kumira. Tugaruzaga inyuma. Ngo byapfuye cyane. Ngo mwazanye bitari byo. Wowe Nakumiro, nakumiro. Uyu Mbega kumiro. Akabici n'akabandi. Yewe Gashaka n'akabandi. kurya hasi. Kandi ndi umukambwe. Muri kuri mbatari. Gatoto arivanga. Ari kuri mbatari. Arivanga. Macari yari yavuze ngo ni wari wavuze ngo Macari niwe ugeze. None Gatoto ari kwivanga. Icyo kinyafu azagikubitana. Mubwire. Nawe iyo mubwire. Nawe zani yawe, zani yawe. Afite iyanjye yihariye. N'inanga yanjye yihariye. Njye nitonda ngo Iyo yajyamo ubwo iyo yajyamo. ngiyo urayicuranga. Akira musomera imirongo. Urayicuranga. Musomera imirongo. Tubwire iyo muri Bibiliya wowe. Tubwire muri Bibiliya yo mucurange. Ari Bibiliya. Reba indirimbo muri Zakayo kabiri. Zakayo cy'umunani ni Kuva ku murongo wa 5 kugeza ku 2. Aho ngaho. Muri iyo mikara. Bibiliya. Ese ubwo ni indirimbo Mu ndirimbo yegeranye n'aba Yesu. Reba ku Yegeranye ba Yesu. n'aba Yesu. Nowa yubatse inkuge abantu bamuseka. Nowa yubatse inkuge abantu bamuseka. Inyoteri nawe yubatse inkuge abantu bamuseka, azaba icyamamare. Nowa yubatse inkuge abantu bamuseka. Ababwiye kinyoteri tunabuzana icyamamare. Nawa. Nowa yubatse inkuge abantu bamuseka. Nowa yubatse inkuge. Ko muri kubyica mwa ririmba wongera utangire mwa Nowa yubatse Abantu bamuseka. Nowa yubatse inkuge abantu bamuseka. Kari ako ngako kinyoteri. Karaka ngako. Kari ako ngako. Uri umugabo cyane. Kari ako ngako. Muri kumva nawe yubatse inguge sha. Ajya yaratunze n'amadubu. Aragatunze cyane. Nuko ngo Ndakubwiye iyi ni inganzo. Champion bayiyadaga. Kuzana ibintu bya Nowa yubatse inkuge mwa Nowa yubatse inkuge. Yubatse inguge. Yubatse inkuge uri. Mureka tubwire. Tubwire. Ndakubwiye we. Haleluya. Babwire. Yewe tubwire rero. Icyo Ubu rero nta gahogo kari kumye. Manzo gihugu. Tubwire. Mujanye tubwire Nowa. Nowa yubatse inkuge rata. Tubwire. Uyu ni umuziga zigi, ni umuziga gi. Yababwira inguge. Tubwire ibya Nowa. Tubwire ibya Nowa. Babwira inguge. Tubwire ibya Nowa. Tubwire ibya Nowa vavu. Nowa rero yari umugabo yubahaga Imana. Usubiremo ngo aleluya. Aleluya, amen. Nowa yubahaga Imana cyane. Cyane. Yego. Mwese muvuga ati yego. Turi kumvaga cyane. Noneho igihe kimwe imvura iragwa. Imvura iguye. Yego sha. Kinyote. Ye karame. Buriya kinyote uri kumva? Wowe na Gatoto. Uri kumva? Yego cyane. Buriya buriya. Buriya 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 buriya. Buriya bwatsi turi kububona. Buriya. Buriya bwatsi. Buriya. Buriya bwari bweze inguge ziri. Nuko Nowa rero uri kumva yubatse inkuge abantu bari kumuseka. Macari yaramusekaga. Areka. Macari yaramusekaga. Ni cya gihe dutuye muri kwa mudugudu. Kwa mama. Kwa Nowa. Rero iyi nkuru yanyu iri kuncanga cyane. Noneho Iyi nkuru yanze kurangira. Kandi ko yanze kurangira byapfuye. Reka mbabwire ibya Nowa. Muceceke. Mbabwire mwegamye. Ko kari kujegera. Fasha mubwire ibya Nowa. Ngayo nguko. Buriya inkuru ya Nowa ntabwo wayibara ushonje. None mbere. Ngayo nguko. Babwire ibya Ngayo Nowa. nguko. Nuko Nowa. Noneho Nowa. Nowa akimara kubaka inkuge. Kankubwire nanone. None se ubwo nawe uramusanga mu gicuku? Nuko Nowa. Noneho azana ibiti. Imvura iragwa. Uzi ibyakurikiyeho? Kamikubwire nabyo. Uyu ni umuhogo ni iki? Noneho ubwo inkuru iraje. Tereka aha ngaha. Njya kuyabwira neza. Nowa yari umugabo yakoraga imigati impande yo kwa Yohana. Uzanye Muvuga imigati. ati haleluya. Haleluya. Uri kumva? Noneho wowe wamuvuze umunsi. Yego. Nowa yarayoroye ingurube. Ingurube zimwe zo ntabwo zabyaraga, izindi zikabyara. Yari afite n'inkoko zikamwa. Yari afite Yari afite n'inkoko zikamwa. Ntabwo ubizi igihe yaduhaye akazi ka mbere dukorayo tugemura amagi. Noneho twava kugemura amagi saa 11 tugakama. Reka Gatoto avuga ibyo atazi. Oya nibyo. Njye nanjye nawe. Nyiri kubabwira ukuntu byatangiye. Gatoto arivanga. Ndi kubivuga ukuntu byatangiye ntabwo Gatoto ari arivanga. Kambabwire. Imana ibwira Nowa ati Nowa genda ku dusimba twose ukoreho kamwe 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 kamwe. Imana yabwiye Nowa, muri kubyumvaga cyane? Yego. Ngo Nowa agenda ngo kuri buri gasimba kose ugenda ufataho kamwe kamwe, afata ku nkoko, afata ku magi, afata ku dusiha, afata ku mbwa, afata ku njangwe. No ku mbeba se? N'imbeba, buri gasimba kose kabaho yafasheho, afata no ku bantu. Muri kubyumva? None se abantu ni agasimba? Ceceka. No wajya n'abantu bashyizemo ubwaho nayobye. Noneho amaze kubabwira ati genda ufate kuri kamwe kamwe, imvura yari itangiye kugwa, yubaka inkuge. Muvuga uti amen ariko. Amen. Iyi Kristo yeza kurya. Amena ku manyoko. Ku manyoko amena. Nameneka cyangwa rore. Na sandare. Amena. Nuko nguko. Noneho ikimara kuvafata rero yubaka inkuge, hamwe asakaza ishinge, ahandi asakaza ibikori, ahandi asakaza amahema, arubakanye ashyiramo. Kera nta mabati gabagaho. Nayo imvura iragwa, inkuge izamuka hejuru y'amazi. Muri kubyumva? Muvuga uti amen ariko. Ameneka cyangwa rore. Muri gutuma inkuru ipfa rero. Noneho umupasiteri araza asanga Turi kukumvaga. Turi kukumvaga. Narengeza ngo nembwe moto. Oya nayo imbwa nayo tukayibasa. Noneho pasiteri akimara kuza asanga abarokore, noneho arimo kwigisha mu rusengero nyine, abakirisitu bicaye na pasiteri ari kubwiriza. Muri kumva ukuntu iyo nkuru ya Nowa yari iryoshye? Kubwiriza cyane. Amena. Muvuga ati amena ariko. Amena. Amena ku museke. Amena. Ndacyababwira. Arimo kubwiriza bajya kubona umugabo arinjiye afite yambaye ikanzu y'umweru afite n'inkoni. Muri kubyumva? Yego. Arangije arababwira ati narababwiye ngo mwihane muranga, none nje kubihanira. Ahera kuri pasiteri arakubita. Ingwa n'ikibumva. Ingwa na ameni. Aje kubahereza arakubita. Satura. Muri kumva? Yarasatuye. Muvuga uti amena ariko inkuru iryoshye. Amena. Arakubita, amaze gukubita bose, amaze kubarangiza arababwira ati n'ejo nzagaruka amakubita izindi kuba mutamenye ko ndi umusazi. Pasiteri ndi gufashwa. Vuga ati haleluya. Ndi gufashwa. Ndi gufashwa. Ibyakurikiyeho ni ibihe rero? Iyi nkuru yari iryoshye. Ngo byanditswe mu cy'umunani. Shawuta muri iyo nzoga mwa. Komeza ubabwire. Noneho iyo nkuru ahantu yakomereje, hari umuntu wahise upfa hakurya yo kwa Nowa. Akimara gupfa, Nzakomeza nza kwitoza. akimara gupfa, akimara gupfa, akimara gupfa arapfa. Oya da, ndabumvise muri abagambanyi. Amaze gupfa bamushyira mu isanduku. Hari korari yaririmbaga mu barokore iziririmba ngo Satani ntacyo azadutwara. Ngo Satani ni umugome. Kandi iyi nkuru ndayireka. Natangiye umuntu njya kuvugira mu No nkuru yanjye. hakurikiraho akajambo ngo Satani ni Ceceka, umugome. ceceka wisakuriza mu nkuru yanjye. Arati Satani ntacyo izadutwara. Simubizi? Hari korari yari itoya kujya kwa Nowa yiyenzaga. Iniyemera ko Satani ntacyo izadutwara, ko twaramunesheje. Noneho bagicukura imva rero bagiye kujya gushyingura uwo mugabo. Imvura iragwa. Iyo mvura rero niyo yatumye Nowa iteza umwuzure isi yose. None baragenda imva barayisiga. Bamaze kuyisiga, umusazi araza ajyamo. Uzi ko ariho havuye ngo ni Mungu kwa fanyake ni Naho ngaho. bizuru. Ni Mungu kwa fanyake bizuru. Umusazi akimara kujyamo, ajyamo, baza bikoreye umurambo. Bahageze bumva ijwi riri guturuka barivuga: "Umanuka nkumira, umanuka nkumira." Bakubita hasi barirukanka. Kumbi umusazi niwe wari urimo ari kumira ikimwira, kibwira ngo: "Umanuka nkumira, umanuka nkumira." Nuko Re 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 re, umanuka. Nkumira. Nkurigisa. Umanuka. Nkumira. Umanuka. Nkumira. Turi kubimenyaga cyane, bageze akaririmbo, bageze akaririmbo. Ubu rero inkuru ya none irangije, ngiye kubacuranga indirimbo ya nyuma, mutahe, muzagaruke tujye mu gitaramo. Nimugire urukundo, nimugire urukundo. Aho muri hose nimugire urukundo. Ubwo mwataha, ubwo mwataha, mutahe utangweho biramureba. Ariko pasiteri, ntabwo duhazwa se? Guhazwa? Zana duhazwa bwa nyuma. Turahazwa, twafashijwe ubu. Naho ntacyo. Ubu ni ukuvuga indimi. Kashyirayo. Indimi. Ubu ni ukugamba indimi. Indimi. Mureke gusakuza, akusha mwasinze mwa murenge gushyira indirimbo yo guhazwa, buri wese asomaho rimwe ahita ahaguruka, ahita agenda. Twasinze umwuka wera w'Imana. Ubwo urajya usomaho rimwe, uhaguruka ugenda. Indirimbo niza kabisa. Imwe yera ameza. Zaganyagasani. Ameza. Zaganyagasani. Umutabazi, umutabazi, tware kubonana ni mwese atube muto mubemo. Ubwo ndi kujendaga. Ntabwo nta mukirisitu uhazwa kabisa. Ubwo ndi kujendaga njyewe. Ubwo mugende. Sabwo naho mu gitaramo. Naho mu gitaramo ku cyumweru muzazinduke kare kare, ari igitaramo, utajyana biriya yanjye. Divayi, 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 divayi se ko numva Utajyana ngeze mura? Divayi ngezemo. Genda nagukubitiye iningiri hano, njyewe nta mikino njya ngira. Divayi ngezemo pe. Genda cyangwa ngukubite iki kintu, uraza mu umuntu ari kugaragaza impano yo kaza ukanywa ugasinda mwa divayi isa nayo irasindisha. Nana umwami Yesu kururi banjye, akaba nta mibukiro yanjye, nta kintu na kimwe cyantera ubwoba turi. Twin, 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 twin. Ayaya, mbaye umuhanzi karabaye pe. Sha naho ku cyumweru ngarutse kurepetiza mu gitaramo. None se amwa kinyoteri muri kumubonaga gute? Kinyoteri. Iriya shampiyona yo ku itariki 40, bati 80 na zingahe? 46. Z'ukwa 20 bibiri na 260. Aha kangahe? Ibyari ku cyumweru cya kangahe? Cya 42. Cya 42. Kiriya gitaramo muri kukibonaga gute bwa? Kirashyushye. Si gishyushye, ariko sinzi akaririmbo yazamuye nimba ari Kazane tukabyina. Yakoraga mu murya agira ngo ari no kutwigisha indobo. Barakubita gutwi akabarura agatwiki arabara. Icyo kinyotero karakaze ndagace. Buriya Carakaze pe. cyaba cyiza umuntu reka nkwereke, mbere y'uko igitaramo kiba, nyuma y'iminota iveni tutarabamubura, twari kumushaka agahita aducurangira akaririmbo. Oya, Tuza tukakabasi. Tuzamubwire ukumva Reka anatwigishe, uri kumva indongo tuzajya tumanuka tumanuka Ngo tumanuka. tukwase Tumanuka. ebigambo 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 ebigambo. Ehe. Ngo ngibi cyane. Ibigambo. Tukabamanuka, tukabazamuka, tukazamuka, kandi nazo ari kuzimenyaga kuzicurangaga cyane. Ararenze. Iyi nazo ari Wamubonye utari kubura. Aratwika. Maye Wa sinzi ukuntu kintu. sinzi ukuntu nakubita cyane nimba ari uruyange. Mutazazi Sinzi ukuntu nagira ngo Yagiraga gutya maze n'ikintu kimeze gutya. Ikizamuye. Yagiraga gutya. Kimeze nk'uruhu. Nimugire urukundo, nimugire Gira curanga izamura umwereke. urukundo. Ubwo rero gahunda ihari nuko twajya nuko ariko oya ni tuzareba ku munsi w'igitaramo. Tuzareba Tuzareba ku rwa munsi munsi. w'igitaramo, ariko kinyotera arabemeje da. Si uko se? Iyi afite impano. Yes. Iyi bunu. Ariko wabonye kariya kantu noneho yashyizemo kariya kantu ko guhazwa nyine mu kamini. Mungoboka. Ako kantu najya Noneho ngiye kizazaga cyane umuswigira muri kumena akabanza cyane we riri kumaga. Iyi ni imiswigira. Ariko gato washaka kariya ka divayi. Umva iki kintu nacyo karakubarura. Kariya ka divayi. Kakuzamura kakugushyira muri swiki kakakubarura kakugezaho n'agaswiki. Yewe navuyeho nasanyutse nk'ibyataha. Iyo uzababwire nugerayo mu rugo uzababwire. Gato ntari bwo naho gusa. Ubu rero ndi gusanyukaga cyane. Sawa sawa. Aha. Ayiwe. Yewe. Bariya bahamba se ikigali cyanjye cyose barakinyweye woka. Ayo. Ya mani. Ubu cyose barakinyweye pe. Akabanyarwanda biyimitira. Umuntu awanga kirasomaho ahubwo akanywa akamaramo usiba yumva ko umuntu aranywa icyo atashye. Ubu iyi si nakuyinywa ageze mu rugo. Amaye. Kamaze ndeba indirimbo zo nzabaririmbira ubutaha zo muri zaburi. Izo muri siteri noneho ariko mba biti iri kujyamo. Nashaka noneho biri kugenda amindura muri zaburi. Ino ndayishobora. Amen. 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 Haleluya. Amen. Iki ni igisabisho pe. Cyo ngaho n'ibisabisho ndabizi se burya. Ndirimba kuri Noheli ahari. Amen. Amen. To, impano yaje. Tuzabona Amen. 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 Apu. Sha, impano yabaye reka njya mu nzu njya kwiryamira ibindi babyihorere. Uri kugira ngo icyo kibazo Budatera. Uri kugira ngo icyo kibazo. Kubita injyana we. Kubita injyana we. Gusa. Ariko se reka nkubwire rero ntabwo turi kujana hano ntabwo turi kumvikaga cyane. Ko mbona utangiye gupfa ijisho. Ahubwo nyine zamura bitisha. Bakirisitu. Bakirisitu bagezaguzwe mwena ntibakundaga. Amaturo ganyu twena tuzakajya tukamare. Amaturo ganyu tukajya. Amasafuriya ganyu tuzagaguza. Gusa igisimba. Haleluya, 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 haleluya. Yego bwa. Ariko rero nawe ntabwo biri kujana. Fatira. Ntabwo biri kujana. Wowe uri kubyica, ubu se tuzahembwa gute? Twagiye murashaka kuba abahanzi. Aha. Iyi sitidiyo bayita showu Iyige. biti kuru babi kuru kinyoteri. Muri kubyumvaga cyane? Turi kubyumva cyane. Aha twagiye rero. Ubwaka tumuturu kukubitaga hano tukamanukamo. Ivuge sa, ivuge tugende. Ivuge. Yego cyane. Gucoga, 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 gucoga. Macariwe. Eh? Macariwe. Uri kuzana kwa macari. Turi kuzaga mu rukundo. Oya, macari ntabwo biri kujyana. Abakundana. Yego sa, abakundana. Abakundana mwese muje mukundana. Urukundo ni rwiza gatanu. Ari kubyina nka Karisimbi. Ari kubyina nka Ari kubyina nka Muhabura. Macari. Macari. Uri kumbaza gisori cyane. Wowe uri kubyina gihero ato kwigendera. Kane byino. Biti barayizamura. Indo. Kane byino indo. Oya, ngenda byina. Ndaririmba rozwari. Ndaririmba rozwari. Nzenguruke. Nzenguruka amashu na karoti twinaje we. Amashu na karoti biri kuryoha cyane muri izi minsi we. Ndaririmba rozwari we. Ndaririmba karozwari we. Yego sha, twagiye. Ndaririmba rozwari. Guma guma guma. Nzaririmba karozwari we. Nzaririmba rozwari we. Yego sha, tujya ku murongo, ku murongo, ku murongo. Kata, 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 nkurikira, nkurikira. Yego sha. Byinaga nk'abagore, byinaga nk'abagore. Yego sha. Nzariri ariko zabuze. Ndaririmba rozwari. Ndirimba rozwari. Ndirimba amateke, ndirimba ibirayi, ibijumba turajanaga we. Komeza, komeza. Bavandimwe. Komeza. Akaririmbo. Bavandimwe. Abavandimwe ba sekuru. Abavandimwe ariko ntabwo biri kujyana. Ndirimba karozwari we. Rozwari. Dufuhirire amashu, dufuhirire karoti, Dufuhirire ibishyimbo. Nibyo. Dufuhirire ibishyimbo. Yego. Ndirimba karozwari we. Maze macari muzinda. Maze twese tubyine dutwike karoti, dukore pipiyeri ya karoti, ya karoti, ya karoti, Duhinge eburi. ya karoti, Karoti. ya karoti. Karoti. Karoti na benyo, karoti na benyo wanyu wamirimbiriwe. Mwebwe muraza mukanywa gitari. Na Bibiliya mukayiba mwa. Nta nubwo mugira impuhwe. Ariko Ajya gutuka. Imana baravanga ibiri muri twe twese. Niyo Niba mpamvu turi muza gusenga kunywa nta kibazo cyawe cyabibagamo. Ubu mwabuze Bibiliya bakaza yasenyisa koko. Kuburyo mwaza mukanywa. Kuva ku murongo w'95 kugeza ku w'icyabiranditse ngo Imana iri kumwe nawe. Akanuma kazi kuguguza gugu. Sha, cyo koze. Nuko tugabwe turi inshuti. Nari ngiye kubakubita ngo abaha ba nyoko. Areka ni wowe watweretse Imana. Uri kutubaga Imana uhereye ikinyoteri. Nawe uri kubaga Niyo igicucu mpamvu cyane. kubeshya. Mbazane mbazane mwereke mbere ukuntu iningi yanjye ivuga neza. Nimurangiza munyibe mwa. Nimurangiza munyibe. Kinyotera abona abakristo bavuye mu rusengero. Muzane Agasigarana divayi akanywa. Muzane numve niba mutakuyemo imijyo. Ahubwo zamura akantu. Zamura akantu. Zamura. Munyibye iningi ndabaretse. Munyibye Bibiliya ndabaretse. None ari gutwara agadivayi, ari gutwara agadivayi. Mwese hano umukirisitu wiba divayi koko tuvugisha ukuri. Oya na Mushaka kutazaya mu ijuru. oya tuzajya mu ijuru. Mwese mwajya mureka. Ko divayi ari iy'abapasiteri Mu ijuru n'abapasiteri. habamo ibyiza, ifiriti, ibijumba. Ni gutyaga cyane. Noneho rero. Aha. Buriya mutagira ngo njyewe nabatereranye. Mwayibye ndabihorera. Numve ko imijyi yavuyemo. Noneho. Muramwe mwabyishe, mwari mwashyize muri baze gusa mwabikogeye. Amazi uraki. Ah, biri kuzaraga, ibi biri kuzaraga cyane. Murimo kubyumva gute? Murimo kubyumva? Ibi biri kuzaraga. Ni wane. Ibintu ni umunyenga. Ni kwa kundi. Nda nini yishe nyirayo. Oya, mwe ahubwo mwebwe Niko babivuga. Murashaka kuvuga rero. Noneho ubwo rero ngiye kubacurangira igisimbi mu cyeza. Abarikora simuzi ukuntu bakeza. Mubyibuka. Ndi kubyibuka cyane. Mukomeze mutangire rero. Kakora kaguki. Ka rythme, ka rythme we, ariko se ko muri Ko muri kujyana rythme zidahura. Twagiye rythme. Mujyana na rythme zijyana igiye zisubira igiye ngiye. Gutya gutya. Uyu se kari kubyina. Ariko se Uyu nguyu Ni yareka- divayi, ni divayi. Uyu yacukuraga imisarani, none wowe uri kumurika. Mana yanjye. Twagiye ngaho Mukora muherero. rythme igenda nka gutya, igaruka nka gutya. Gutya twagiye. Cyangwa ndagukubita nkuziza wowe uri divayi yanjye, urashaka iki? Ndagukubita nkuziza divayi yanjye. Mujyana rythme ya gutya, mujyana ya gutya. Kandi n'amaguru kagenda. Ntabwo mujya abantu.